Se muvandi, uri kwabizwa n'iki? Shabyibone, nawe ubyumvise warira. Kuzabaza muvandi, igihe naba nararize Yanga na Buravani bafana Jay Polly, amarira n'ayamara icyo gihe sinzongera no kurira. Ni umugore w'Imana, sange nitekeye igikoma abana bakinywe ntabwo Mana yawe. Ibaze ifashwe. Ugafatwa igicukucuku, icumbi ugacuruka nk'icupa ugacikamo kabiri, ushatse kuvuga ko ibyo bintu aribyo byakurizaga muvandi? Ari wowe ntiwarira muvandi? Uzabaze Gisupusupu ya Kabusi Nyogoye n'abandi, igihe ntabwo narizwa n'ubusa muvandi. Reka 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 reka. None se muvandi, nta no kumbaza koko? Suri akose mana, icecekere kibondo shanda gukunda shamana yanjye, ese ubundi wanyweye igikoma cyawe ukumona? Yesu we, ukumana yanjye, wanyweye igikoma cy'umwana koko? Muvandi, sinkubeshye sha, niwe muntu nshuti yanjye, niwe wumvishe ibibazo byanjye abandi bari banyihoreye. Erega rega kirabira nta n'isoni, abandi barazindukira mu miganda rusange barubakira ba VP, bubakira imisani n'ibindi bitandukanye, babaha imfashanyo zigenda za EWASA n'ibindi bitandukanye, wowe ukazinduka wabira ngo bakunywera igikoma cy'umwana ugahambirwa. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo uhimba batarabona, humura nawe uzabona sha. Ariko muvandi, usibye ko abantu mwiyandagaza kandi munitesha n'agaciro, ubu wabonye pinya afite Umaze kubyimba. Izi zigerwaho no guterura ibyuma bro, twe tuba twaratwitse twimanukiye twica n'amagini tukabakubita tukabakomagura, abagore bacu ntibakivuga. Ubu ugiye sinjya ngo igikoma, uzabaze nta n'ibiryo bya mu gitondo ninde. Sa nta kibazo nyine, umugabo mbwa aseka imbohe, nta kibazo nawe uzabona. Uzabaze nzaba ntarabonye umunsi nakubise abagabo 15 nkabakubitira mu kabari, bane nkabakura amenyo, batatu nkahabahambisha, umuntu wa munani nkamukura ibijiga akaba nywe navuga ngo mbibuba mbibuba, ushatse kuvuga ko ngiye nzabona iriya shyano? Uzabaze sinzabona ishyano ryo kunywa ibikoma. Gihe uzabaze wibeshya nkana kintu namamagaye mbwira ngo nanyweye ibikoma by'abana nawe twahita twica Akitabye iyo telefone. Alo, alo, ni papa tuvugana. Bya bijumba konje nkabibura. Bimeze bite?